Iyo rero wamaze gufungura account, ngiye kukwereka uburyo bwo kwishyura ku iyi website nshya. Niba mwarabibonye, turimo turagenda tuvugurura tugendeye kuri comment abakiriya bagiye baduha, ibitari biri muri iriya ya mbere cyangwa se bitagendaga neza, tukagenda tubyintegra muri iyi. Hano hari système zo kwishyura. Uraza hano uhita uhitamo plan ushaka kwishyura, niba ari basic, niba ari VIP cyangwa saraki icyumweru. Wenda uhitemo hano 7, utegereze bo barakuzanira hano. Uhitemo uburyo bwo kwishyura. Niba uri mu Rwanda, barahita baguha mobile money, ushyiremo nimero yawe ya telefone ufite amafaranga. Ushyiremo iyanjye, 078 14 37 98. Then noneho wemeze kwishyura. Ukimara kwemeza, hano bahita bakohereza aka invoice nk'ako kubikuza kuri mobile money, ukemeza, ugashyiramo 1, ugashyiramo umubare w'ibanga, then amafaranga ava kuri konti ya mobile money. System nayo automatically ihita iguha access, ugatangira ugastreaminga.